Comedy style, twebwe kusa ikivi. Amagambo nyumviye niyo ntero kubasetsa, niyo ndahiro. Comedy style, Smart Cash TV. Comedy style, Smart Cash Ariko TV. Jesse, buriya iri rushanwa rigiye kuba ryaziye igihe, kuko abantu bataye umutwe. Nawe urabibona. Abantu ntabwo bagikomeye ku muco pe. Kare. Bondi wapi, abantu ntabwo bagifite umuco. Rero niyo mpamvu tugomba kureba mu rubyiruko rw'ubu ngubu, tukareba ati: se abagikomeye ku muco, abakizi nyine ikinyabondari nka kiriya cya kera ni bande? Tukabimenya. Ubwo se turababona? Niyo mpamvu tugomba gukuramo babiri babivuga neza kurusha abandi, kuko ntabwo rwose nta kintu bakiyiziye rwose. Birirwa mukina amafilimi, sinakubeshya. Reka dutunganye ino gahunda vuba vuba. Ibishegu n'iki? Ni ibyo biberamo. Reka nandike ibi ngibi vuba vuba, noneho tuhite tubabwira begere hafi, dutangire tubabaze. Shyiramo akabaraga. Ahubwo se Maka, turahera ku migani, ni ku bisakuzo, turahera ku ki? Urebye ikintu twaheraho cyiza, uraduhereye ku bisakuzo, kuko ari utuntu duto duto umuntu agenda abaza byakwihuta, noneho tukaza gukoza imigani. Nanjye niko mbyumva. Aho ngaho rwose. Umva rero mbabwire, basore banjye, iki gihembo ngewe nyitwara, ndahita nubaka kadasiteri nziza itikora hari. Ariko se muze kuko reka mwibarize, reba ukuntu unganye. Utekereze nawe wavuye hose ukarinda uzana uruhara rumeze nk'ityazo, utazanye umugore cyangwa ngo wubake ubundi, wari uri mu biki? Niko wajemo bino byorezo bikantwara umusatsi wanjye, nawe ubundi nawe uri kugurisha amadolari. Icyorezo kije mu mwaka umwe naho wabereye koko. Umusatsi wanjye ngiye no kuwugurisha ku madolari, ibyorezo bitazi. Abandi babajwe wenda n'icyorezo ko cyabiciye akazi, ibintu bigapfa, aho babajwe nuko cyajyanye imisatsi y'amani. Ngenda munshoneshe ku by'ibi boro, ngo mbona ngo ni ibishongo baje manga. Njye napfuye kubona mani, mbona rwose azamuka, bazamuka bigize amagenge. Nari navuga reka nze nigire igenge, ariko sinzi ngo birava bikagana he. Ahubwo mwanshonesha amayanjye nkamenya uko bimeze, ibyo bimapu umubiri ntakaze hariko. Reka mubaze, iwanyu mujya murya imboga? Imboga? Reka mani, twatwirira ibintu by'ibinyamanyama, ibisogorosogoro. Ibinyamanyama. Genda rero urya ibyo binyamanyama. Genda Gusa urye ibinyamanyama. Urimo uraza mu Murinde se ko utazi icyo ari cyo. imbwa akarizo zigiye ibinyamanyama? Si ibinyama. Twebwe turya inyama. Noneho Ni ibinyamanyama. Twebwe ni mani by'ibisogoro. Ibyo ngibyo byihorere, ibyo Gumana ikibazo bakubaza cyawe nyine. gusa. Wowe ibyo ngibyo byihorere. None se nimba ariko noneho? Ariko se watuje ko mbona uri hejuru? Nk'uyu nguyu. Kumva muri kuvugana nabi, reka. Ukaraba mu musa, ukaraba mu buryo upfuka urubara bigeze. Njyewe ntabwo maraba maraba diyama. Diyama, isaza n'ibisazi, ukaraba diyama. Aho ni Jesse, abantu ibintu nabyo bimaze kuntesha umutwe pe. Ntiduhoramo bya buri munsi, ubona bazi abantu bameze nk'injiji cyangwa n'abazi ubwenge ariko bafite kode. Ibi bintu birambuna pe, birambuna rwose. Ese koko hari ubungubu ni iki ko batarimo bazana bari mu biganiro? Umva, nimwigire hano hafi dutangire. Oya, mwebwe nimusubire hazi umwe umwe mwiza mungana gutya. Umusore uri tayari? Ni tayari rwose. Okay, sawa, reka sakwe sakwe. Soma. Niyo bakangaza ngo mutahe. Imbeho ku rugi. Jesse nawe mubaza ikindi. Twagiye musore, sako sako. Soma. Mu bisoro wemewe. Nari nkizi kandi yawe, ibara ry'imbwa, ibara ry'inka, ibara ry'inka, si ibara ry'inka. Yewe, agatangaza! Harya izina ryawe ni irihe? Ingingo wasane. Wowe sawa, turaza kukubwira umunota wa nyuma. Ngira n'undi azi. Ibishongo bakuri nubwo mwazi byose mwanutse mukanyenda Uzi ibintu bari kubaza man, uzi ibintu bari ibisakuzo man. Ibyo ngenda bisakuzo gusa byonyine, tubwira ibyo bakubwiye. Bakubwiye, bakwaje ibintu. Mwese urushyi rurumira. Ukavuga iki? Uvuga iki? Eh? Urushyi rurumira. Ibara ry'imbwa. Ry'imbwa. Ry'inka nako. Ry'inka. Ikindi Ni bingahe? Ni bibiri byonyine. Ikindi nyine. Ikindi ntabwo nakikubwiye, nawe wigireyo, wigireyo. Icyo ibara ry'imbwa, ry'inka. N'iry'imbwa, n'iry'imbwa. Mureke mutanjije. Igisakuzo ni igisakuzo. Ihene se ni ifite ibara. N'ibyo rero ugomba kugitwara, nabikubwira wowe rwose. Mukomere, njye rwose mumbaze, rwose nditeguye, kuko nanjye icyo cyo kuvuga ngo ibisakuzo n'ibyanjye, njye nditeguye, mumbaze mu jaji. Safi safi. Soma jaji. Gipiri gipipi. Ntabwo namwe maza mugakabya kuko mukarenge. Gipiri gipipi ni agasana rwose ka piripiri rwose, n'ikimenyimenyi. None nta nubwo mugo twari tutawushyize rwose, piripiri nibyo byacu bya buri munsi rwose, aho akazo kaveho. Mbaza kandi twikomereze. Majyade, reka ibyo tubireke. Sako sako. Soma jaji, ariko ndamaze kubasomesha kujya ryari. Soma, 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 soma nawe jaji. Soma nyakubahwa. Ngo iki? Datanga ngo wese aka kanya si ubwo ngubwo barapfuye se? Niba bapfuye nanjye ubwo ndapfa, ntawe nabaho rwose, njye nawe ndapfuye. Niba nose ubwishe nanjye ntabwo nakomeza kubaho rwose, ndapfuye. Kandi ikindi ndongera kuzuka kumara ikijerekani cy'ikigage n'amandazi, ndapfuye rwose, ndapfuye. Urapfuye, reka nje ngukosore sha, murevuze ko Uvuze umusore, oya. Nkaza undi. Abajaji. Sako sako. Eh, soma. Fata utwangushye tujye kuvoma ku iriba ridakama. Ishuri. Twagiye kuri ibyo noneho. Eh. Sako sako. Soma. Ngeze mu ishyamba rirahubangana. Inzara y'umusore. Hari amazina yawe ninde? Bapedaruwa. Sawa, hamagara undi. Undi. Ama bajaji. Komera. Harya bakwita nde? Ngaru Alex. Okay, nkabo. Are you ready? Ndi ready. Okay. Sako sako. Soma. Karibu sisi, karibu tumbe, karibu turuke nino sisi kabgayi. Ahangaha ko twaje kubaza ibisakuzo, twaje kurapa hip hop. Hip hop ku moyo wawe. Ibanga kuri amadari mwindi yawe kanga bitari mu muntu mu gitabo. Ntabwo ari Siko kirimo ko. Nta gisubizo rero. Cyamaye ingatoto tabara abatagatifu batatu batandukanye batuje batogota ibyo batazi. Niko ibyo nibyo byabazanye. Kundi ukahunda agatumba ndagaturika. Wese wahatumbye nta gifugira. Uranyumvira ra. Nimubaze ibibazo bizima, mureke ubwenge buke ngubwo ngubwo. Rekera aho gutogota, icyo cyakunaniye. Sako sako. Soma. Nciye mu rutoki abasirikare baramfata. Ngaho sinabivugaga se? Nabivugaga rwose, ubwenge bwanyu ni hafi ya ntabwo. Umva ibibazo namwe muri kumva. Habundi muri abajaji, muri abajanki. Ntagazo. Siko nubo abantu basaze neza neza. Abasirikare se bamfata bampora iki? Ntabwo ndi umwanzi w'igihugu, ndi umukunzi w'igihugu. Kika niba ndari inyeshyamba zizaba zije kumpiga. Eri Shabab, Eri Kaida, Eri Mohamedi, wenda n'ibindi izindi nyeshyamba na za n'izindi ntari kwibuka. Ubona hako leta nta kintu yazimba kuko ubwenge bwanyu ni buke cyane rwose, sinzi ibibazo muri kumva. Ubwenge bwanyu wagira ngo bwarabahuwe neza neza. Ko bitinzere. Ndimbo. Reka nabonye meze nk'umujanka kanigenda. Ni nkaza undi, ariko azane disipurine. Twe dutandukanye n'abo bana bato. Smart Guys TV, kora kuri buto, kora subscribe, ubundi ubone vibes aba peace bara peace va mu Nizere ko uje ari tayari ariko. Okay, harya bakwita nde? Titi Master Plan. Titi Master Plan. Sako sako. Soma. Kakwica kakwiga kakambare kamatene kaje gatabaye. Agaki? Gatabara utabaye witereka juru isafuriya ishyushye. Urambaza icyo ni igisakuzo wambaza, wowe wajya ugatereka kumva buri shyushye aho kugira ngo umbwire ngo ngenge njye kwitenekeza. Jye urabona ndi matene. Baza ibisakuzo bya nyabyo. Noneho abantu twabajije uyu munsi nabo ni icyorezo mu byorezo. Sako sako. Soma. Mfite umukobwa umwe ariko uje wese adimbamo. Serious? Ni ubuntu se nanjye ngo nzaze ndimbemo? Ayé mi tèmi bá mi. She's what? She's pregnant. Pregnant? Mbavu utica umuntu. Icyo ni igisakuzo, ntabwo ari ibintu biri aho ngaho abantu baba bahimbye. Igisubizo cyacyo baravuga ngo isekuru. Ahubwo reka mpite mwibariza akabazo koroshye cyane. Sako sako. Soma. Nyirandarindari. Nyirandarindari. Aha, icyo cyo ndakizi. Muba! Inda mu ruhara.